ndabyibuka umunsi wa mbere nzi Kigali byarangoye n'imodoka igiye kunsiga hari utu video njya mbona bajya bacishaho nkavuga ese ni ngiye bagafashe cyangwa bwa mbere njya kuza Kigali ugize umwaku ngo turabyamanye uba wikururishya n'uba kari umwaku uba wikururishya no rero kuri ngiyewe ndafuha bikabije pe urukundo rw'ababiri ni bo ukunda numwicisha imbeho biba bisaba ngo umwiteho umufate neza gumemo ya kuzi Kigali byayigoranye shaho ni story ndende kwasuye umwe mu bantu bamaze iminsi barimo bara trendinga ku mbuga nkoranyambaga ngira ngo bari bumubone ku mashusho nshaka kuba utamuzi cyane wenda kubijyanye n'amajwi ariko araza kumubona mu kanya kuri kamera za nyaRwanda TV ushobora kuza kwibwira uwo ari we ntago turi buze kumuvuga araza gutangira yibwira abakurikiye ikiganiro katukwakira okay merci nitwa Zuena ndi umuhanzi kazi nyaRwanda amazina y'ababyeyi nitwa Claudette Niyomfura ya nkabantuka mu mutara dase mbahani Kigali kubera akazi umukonyine no yanzu umunyarwanda ya abantu bita bakonyine bavuga ngo bavuga baturuka mu mutara n'abantu bameze gute ubundi bavuga ko ari abantu akenshi babita konyine kubera baturuka Uganda cyane ko mu mutara haba hejyanye na Uganda cyane se abantu bari bari cyane sinzi nago nzi icyo bagenderaho ngo ntago uriwe ko nabonye nawe sha ntago uri muremure cyane buriya se aha ntago sha buri buri bwo sha ndi muremure pe wabo mpobeshe uri muremure wihagije ya umashaka kubaza se kuki waturutse aho ngaho hose ugafata urugendo rungana gutyo rwose ukavuga utereka njye gutura i Kigali hari ahantu nta ma studio haba nta bantu bakora ama video bahaba cyangwa nubwo babihari babigoranye ntago ari nk'ibyo mu mujyi sha hariya ntago bahari ntaba hari kubona abafotozi bwonyine basanzwe ntago babyoroshya abari babandi basanzwe bafotora mu bukwe urabona umuntu ufotora mu bukwe kenshi hari igihe usanga ibyo gukora video atabizi kandi n'amastudio nabwo sha urumva keretse niba Nyagatare hari nabwo ntago mbizi neza ko n'amastudio aba hari kandi hano Kigali birumvikana ushaka gutambuka ajya mu studio gukora n'umwe biba bitandukanye uramanutse urajuje i Kigali impamvu ya mbere yakuzanye yari ukubera akazi waruje gukora cyangwa yari ukubera umuziki yari akazi na mbere y'umuziki nari nsanzwe nkora gukora iki akazi gasanzwe akazi gasanzwe ubwo gusobanura iki ntago nkavuga ndacyagakora usibye ko covid yajemo ntago nkikora kubera kugabanya abakozi ya ukora muri Uganda oya kandi nkumbwiye ko nari kubwira akazi nkora oya ntacyo uvuga ntuvuga akazi ukora uvuge kampani ukora okay niyo navuga ariko nta nicyo bitwaye ubwa mbere nzi Kigali sha ngiye guhera ku kazi nahereyeho nje Kigali sha nakoze utuzi twinshi ntacyo ugabishyira mu nca make kavuga uti jyewe naraje mba umushoferi mba umumotari ubu ngubu nkora ibi akanya gato okay ubwo naba ngiye kuvuga ukuntu naje Kigali rero kuzi Kigali byayigoranye shaho ni story ndende imodoka ikakuzana i Kigali nibyo byakubwiye byihorere ndabyibuka umunsi wa mbere nzi Kigali byarangoye n'imodoka igiye kunsiga hari utu video njya mbona bajya bacishaho nkavuga ese ni ngiye bagafashe cyangwa bwa mbere njya kuzi Kigali imodoka yagiye kunsiga umuntu twari kumwe tuzanye arambwa ati nigo tusigara idirishya yakinguye wana ndavuga nago wanyuze mu idirishya ni ukuri kw'Imana naciye mu idirishya bwa mbere rero hari igihe mbya mbona utuvideo nk'utwo kavuga Imana yanjye okay tuzitwa akazi ka mbere nakoze ngeze Kigali nabayeho umukozi wo mu rugo ya niko kazi wakoze bwa mbere niko kazi kambere nakoze hano Kigali. Ubu uyu munsi tusimbuke hagati ya kambere kugeza ko kariho uyu munsi tugere kuko uyu munsi. Uyu munsi ugeze. Okay, gambere nakoze akazi ko mu rugo ubwa kabiri njya mu kabari ariko nago nahatinze nakozemo nk'amezi atatu kubera ntago nari mbimenyereye buriya gukora mu kabari ntago byoroshye hari ibintu byinshi bibera mu kabari ntari menyereye ntananywa n'inzoga urumva gukora mu kabari utanywa inzoga biba bigoranye
ndahava njya muri hoteli aba aribwo binkundira kubera ko nabyigiye nkora muri hoteli bigenda neza nkoramo imyaka myinshi muri hoteli nakozemo nk'imyaka nk'itatu nkora buri munsi inyuma nza kubona indi hoteli ariko iyo ibyo nkora bitandukanye nibyo nakoraga mu ya mbere ho ndakora nca no gukora nka gatatu mu cyumweru cyangwa bibiri already mise nkubwira n'akazi nkora nyuma y'umuziki ya nkora ama shift ubwo nkakora umuziki okay ntibagiwe nibyari bintunze mu cyaro nakuragamo amafaranga byatangiye ari kwiharika bisanzwe wanyu bakagwa karima gatoya ukagahinga ugakuramo amafaranga kugura amavuta umwenda ukeneye ariko narabikomeje mbese nawo nibagiye kishingano zanje ari uguhinga narakomeje ndahinga nkajya nkodesha ahantu amafaranga urebye nkura no mu muziki ahanini no mukazina n'ukama menshi ahubwo ayumvana mu byo nahinze mu rugo nibyo bimo amafaranga gushora mu muziki ya urugendo rwawe rwo kuva ku munsi wa mbere umunsi uvuga utirikanye ikigani nje gushaka akazi watekereza ko ugiye gushaka akazi ugakorera amafaranga yo kuzashyira mu muziki cyangwa ibyo muziki bije vuba utangiye gukorera muri hoteli ubona n'indirimbo abantu bazikunda gutyo gutyo sha ntago bijije vuba kuko nkiri umwana nakundaga no kuririmba ariko nkavuga ha sha biriya bintu se biriya nabona amafaranga mbishyizemo sinkumva nyine nago nzabikora tu ariko mbikunda kusengera nararirimbaga mu bana kwera ndi muto cyane ariko nkavuga se naneho nareba nk'umuhanzi urabona nk'umucyaro abantu bo mu cyaro barabizi batunze amateleviziyo vuba pe kandi nabafite ni bakeya ntago abantu bose ntago buriya baratunga amateleviziyo ubu twajyaga nko ku isoko rwa gitima ukirwa uhagaze wanyu bagutumye guhaha ngwiki waba urangije gucuruza ibyo wajyanye already ukajya ku muryango ndumva ntago ufite amafaranga yo kujya kugura ubushera hari ukuntu mu cyaro hari ibintu bitandukanye ukajya hanze nyine hari televiziyo tu ugatonda umuntu bakabirukana ariko ukagaruka ubwo rero nkavuga uriya muntu muri televiziyo ameze neza ariko bya bintu nabikora ariko nta mafaranga mfite numvaga ko nyine ari ibintu bikomeye cyane sinumvaga ko nabikora urihangana uraza ugera kuwuriwe uyu munsi watangiye gukora umuziki ukabukiri no gukora ibyo wakoraga kera ariko reka tugaruke inyuma mu gutangira akazi kawe kandi wari ufite intego umva ushaka kuzageraho bwa mbere uvuga uti akazi wenda wavuye iwanyu babizi ko ugiye gukora ako kazi ko mu rugo ukavuye ugiye mu kazi ko mukabari iwanyu bakibyumva bavuze ngo iki sha umukecuru wanjye wandeze navuye mu bwatabizi bwa mbere ntago ubwo urumva watoroka wavi iwanyu bwa mbere sha icyo nzi cyo benshi ndakeka atari njye gusa ariko njye bwa mbere mva mu rugo ntago bari bazaho nagiye baranancatsi barambura baranshatse barambura rwose ntago bikize amenye nagende bagira ngo wenda najye gusura abashuti banjye baramiga icyumweru kimwe bibiri barambura urumva navuye mu rugo ntavuze ariko naje gusubirayo nka nyuma y'umwaka ndabasura ndabaganiza mbabwira uko byangendeke ubutaha nkajya mbasura barabimenyera ko wabasuye ugikora handi mu rugo ya se nanone uhinduye akazi ugiye gukora mu kabari ntago wigeze ubibabwira mu kabari ibaze mbwiye mukecuru wanjye nkora mu kabari nyine nawe ntabwo wigeze ubimubwira ntabwo mu rugo ntabwo nabibabwira ntabwo nigeze mbibabwira none bagiye kuzabibona ko wakoze ubu ngubu azabibona ariko mukecuru nyine ubwo ba mama wacu niwe bazabibona cyangwa se ari umuntu wanjye wo kwa mama wacu bo mu miryango niwe bazabibona ko nibo bakiri bato mukecuru nyine azavuga kumbi yaratubeshyaga urumva najyagayo ndi ku cyangwe babona ntandukanye nsa neza bakavuga shobora kuba ufite amafaranga nabasigira nk'ibyo bihumbi 20-30 akavuga wawe ufite amafaranga ubwo rero nabibona hehe arumirwa amafaranga yavaga mu kabari arumirwa nyine biramutunga avuga ati kumbi nibyo wakoraga ukeka ko ariyo mpamvu ababyeyi batajya bapfa kwakira umukobwa gukora akazi nk'ako ngako mu gihe abandi bamwe no mu bagakora bavuga ko ari akazi nk'akandi icyo gihe urumva nza nkakora wenda ubu ngubu umubyeyi ashobora kuba yabyumva imyaka turimo itandukanye nk'iyashize icyo gihe nkakora rwose urumva sinanywaga n'inzoga urugero nk'iwacu usibye ko i Kigali nasanze ibintu byaho bitandukanye nk'iwacu mu Mutara kugira ngo uzabone umuntu w'umudamu cyangwa se umwana w'umukobwa yinjiye ahantu bacuruza inzoga ubwo nyine wabaga mbese
umurenge wose cyane akarere bahari baraga bakumenye ko uri umukobwa ujya mu kabari nta n'umusore wabagabaza kurambagiza iwanyu kuko azi ko ujya mu kabari ariko inaha nasanze bitandukanye n'abantu cidukuhuye nabo mu kabari nasanze bitandukanye ubwo nukubera ko hari mu cyaro hanari mu mujyi kugeza ubu ngubu ni usohora tuvuge wende ugitangira kuvuga ngo ngiye muri proje y'umuziki of course birumvikana ko byari ibintu biteyishemo ushobora no kubwira ni wanyu bose nihe feedback ya mbere baguhaye bakimara kumva ko winjiye mu bintu by'umuziki ugeranyije naho wavuye naho wari ugeze ubu uburyo waruteganyije ko babyakira niko babyakiriye sha ubu ngure ntakubeshye mu rugo ubu ngubu babyumva hari basigaye nta nubwo akimfata nk'umunyarwanda sigaye bambwira ati reka reka wowe na mukecuru naho ni ugikunda kunyica ako se ubunda cyakubara mu buzukuru banje koko reka reka ari umunyamahanga ntabwo byumvika none namwereka nka video kuri telefone dore ko mu rugo ako buriya nzagakemura tu nibigenda neza akabazo gahari nzagakemura nyine yo mweretse nka video cyangwa akajya kuyireba nyine muri famiye cyangwa bakamuza kumwereka nk'iyo nsoye video ko muri famiye haru kwa mamacu baregeranye n'amazo yegeranye bahita mugira ngo ino rengo ino video umukobwa wawe dore cyangiye kuri televiziyo ngo ino dore isahagiye agiye kuri televiziyo akavuga ati reka ari kuri aho n'umuzungu ntagakira umwuzukuru wanjye ariko nyine ni bya bindi by'ababyeyi arabyishimira kandi aravuga ati kabisa ibintu wakundaga none ugiye kubyereka abantu Iranga abantu barimo baragenda bamenya ngo uri muntu ki wate ubuzima bwawe umeze gute cyane cyane kari n'ubwa mbere tukwakiriye ku Nyarwanda hagataho ngaho uri kubona umuziki wawe uhagaze gute muri uyu mwaka 2021 uyu muziki rero uyu muziki ni hatari ko bigoranyira nago byoroshye covid yatubereye ibibazo wagira ngo sinzi umuntu uherutse kuvuga ngo covid yaziye abahanzi banza ritwe yaziye gusa banza pe nyine niko mbitekereza cyane ko akenshi amafaranga twayibonaga tugiye mu bitaramo bakadutumira akabari runaka akagutumira ko dufaranga nuko twari duke kubera utari umustari cyane ariko ukatwinjiza none ubu twabuze aho dukora none se ubwo ko harababaye abastari cyane kurushaho muri corona ahubwo mu gihe mbere itaraza byari byaranze mbere yaho bari barubatse akazi na shaga hari ariko biza gukomera cyane ruko bigeze muri corona nyine buriya bafite ukuntu bari barasevinze amafaranga bakavuga ati none reka tuyakoreshe cyane ko nabantu bari mu rugo abantu bose bari mu rugo ewanu si connection ukuntu njya nzibura kuri telefone bafite time yo go streaming ibintu byose ntabwo byoroshye bivuze ngo abantu bose bari ku ma YouTube bakoresha social media cyane ngira ngo abo bari barubatse izina babigiremo amahirwe cyane ko abantu bakomeje bareba ibihangano byabo buri munsi hanyuma iyo ugereranyije nk'igiye waziye muri Kigali uburyo umuziki wari uhagaze n'uburyo umuziki wari umeze icyo gihe wenda waravuga guti ibintu sinzanabigeraho gereranya n'uyu munsi muri 2022 umaze kwinjira mu muziki urimo urawukora uri kubona ari nk'iki cyahindutse ku buryo ubona ko byaguteye imbaraga zo kuvuga ko igihe wavuga guti ibintu mbona ntazapfa no kubigeraho ubu none wabyinjiyemo urumva ufite icyizere ko ushobora kubigeraho ni nk'ikibuntu cyaguhinduye ukavuga uti reka nanjye mbigerageze ndabona birimo bijya mu nzira nanjye nshobora kubikora umuziki rero urumva umuziki wateye imbere ntago ukimbi wenda sinawutangiye kera nawutangiye 2019 urumva ntago ari kera cyane ariko uko biri indirimbo abantu basigaye bazibona no mu buryo bworoshye abantu bakakumenya mu buryo bworoshye abanyamakuru musigaye muhari ntago hakiri umwe ngo babiri ngo batatu bonyine abanyamakuru basigaye bahari ku buryo bashobora kugufasha indirimbo zawe zikaba zagera ahantu kuri ikindi abanyarwanda barimo gukora cyane abahanzi cyane cyane reka mvuge ku bakobwa aho ngo ubone ibisanzwe cyane cyane nk'abakobwa batinyaga kujya mu muziki bavuga ati ninjayo umuntu azambona ngize umuntu azambona ni kuri televiziyo avuga ati uriya mukobwa uri guceza ni bici ni ibiki akayifata ukuntu bitandukanye kuko batari bazi ko harimo akazi kwa umuntu yakura amafaranga agatunga umuryango ndetse nawe akabasha kumera neza urumva ibintu biratandukanye rero kuri ubu ngubu n'abakobwa basigaye bisanga mu muziki akazi kose umukobwa asigaye akisangamo ndumva aribwo uri kugenda utera imbere kabisa kandi no hanze usanga bamwe bagiye hanze gukora hanze umva ibintu birimo kugenda neza
Hagataho ngaho mu Rwanda harimo ibibazo byinshi bivuga ko ku kintu kijyanye n'abahanzi b'umuziki, abahanzi kazi b'umuziki ari hafi ya ntabo. Iyo bagereranyije n'uyu munsi usanga nk'abahanzi b'abakobwa babiri bahari ushobora kuvuga ugasanga ntibarenga batanu. Kandi wabara abahungu ugasanga ni benshi. Iyo mbogamizi ubona ari iyi. Nagaruka kuvuga ngo turi bake, turahari ariko hari n'ubushobozi nabwo burimo. Ugasanga usohoye indirimbo imwe, ebyiri, eshatu, nta management mbona, nta muntu umwe mfasha mbona uza kumfasha. Ugasanga bamwe bacye, ndumva bamwe bacika intege bitewe n'ubushobozi. Ubushobozi buracyari bukeya ku bana b'abanyarwanda, cyane cyane ko usanga benshi nta na famiye bafite, cyangwa se dufite famiye zitishoboye. Ugasanga ahanini biri mu bushobozi bukeya. Barabagiye bavuga ko bagiye bakwitinga gukora umuziki kubera ibibazo bagiye bahuriramo nabo. Bamwe mu twagiye dukorana n'ibiganiro, example akavuga ati nge nagiye muri studio ndi gukora umuziki, umuproducer anyaka ruswa y'igitsina, ngira umujinya n'ibintu by'umuziki ndabireka burundu. Ibintu nk'ibyo byakubayeho? Nge nta nagize amahirwe hari nza mu bihe byiza, nago naje mu bihe by'abahanzi ba kera kuva byababagaho benshi. Niyo muhuye usanga bakubwira ngo byatubaye, ariko ntago yajya kuri televiziyo ngavuge ngo bya ngo yingo yarabikoze. Abenshi ntago bakunda kuvuga ko bose hafi ya bose ba mbere byababayeho, ariko nge naje mu gihe cyiza. Nta producer urambwira ngo reka turyamane kugira ngo ukore indirimbo, ndagenda tukumvikana amafaranga n'abanyafite nka mugira mfite yayemera tugakora, yabyanga nkajya gushaka uri bwemere amafaranga mfite. Ya tugarukse cyane kuri music yawe na showbiz cyane muri iyi minsi. Muri iyi minsi ufite ibibazo, wari ubizi ko ufite ibibazo? Ibihe bibazo se? Umuhanzi kazi hari n'undi muhanzi kazi mufitanye ikibazo, urabimuze? Wese umuhanzi kazi cyese buhari umuhanzi kazi dufitanye ibibazo buriya ra shanawe suwa. Mu bakobwa b'inshuti zawe harimo umukobwa witwa Gaga. Mu nshuti zanjye Gaga ntago ari inshuti yanjye, kuko ntago turahura, nta nubwo turanasangira icyo cyayi cyangwa se kasikoro. Ntago ari inshuti yanjye, ntago turahura kwa ntago turahura ngo tuganire. Ariko njye ntago njya nkunda kwihakana umuntu iyo namubonye. Ndavuga ati uyu muntu naramubonye ariko nta byishimo ziho. Gaga ndumva naramubonyeho rimwe, rimwe icyo gihe nari nasohotse, ndumva twahuye rimwe. Urumva mu rugo guhura y'umuntu umubonye muri club uba wamubonye, ariko ntago nabi. We nubwo yavuze ngo ntaganzi, ntago nabishidikanyaho ntaganzi, kuko ntago turaganira n'umunsi n'umwe, ntiturahura ku manywa ngo tuganire. So ntago namurenganya ko yavuze ko atanze, ariko ni bya bindi byo kuvuga ngo ni bya bindi byo kumva nyine utavuga kuza umuntu kuko watazwi. Buriya nimenyekana bazavuga ko nzwi, ariko ari ukuntu umuntu abaza umuntu sinzi. Turacyafite ikibazo hano mu Rwanda, muri social media hari haracyarimo ikibazo cy'aba bakobwa. Okay, nayo ndi umukobwa ko turacyafite ikibazo pe cyo kutumvikana, sinzi icyo dupfa pe. Nta n'umwe ukoresha amafaranga yundi, buri wese arihigira ku ruhande akaza agashora mu muziki. Ariko usanga umuntu agiye hariya ngo ntago nzi runaka. Erega njye reka ngo impamvu ntavuga ngo simuzi. Icyo nzi cyo umuturanyi afite iduka, iyo haje undi muturanyi arara mumenya. Sibyo? Rero naye niba ndi mu muziki, nishingano kumenya amakuru ya buri muhanzi winjiye mu muziki. Si rero nago numva ukuntu atanze. Icyo nzi cyo aranzi. Wenda ntiyanabyuka ko twanahuye nkanamusuhuza, ye tukanasangira busheti hanze, ntiyanabyibuka pe. Ndabihamya neza ko abantu basohotse bagiye muri club byanga bikunda mushagure akavuga ati reka ntago nkwibuka, kandi mwanasabanye wan. Ibyo birumvikana, ariko tujye hanze icyo nzi cyo izina Zuena ararize. Yesu byakira gute kuba umuntu mwahuye mu nziranye ajya imbere ya kamera akakwihakana? Hari ikindi cyari nta kibazo kibyihishe inyuma? Nibyo nkubwira ngo ni kwa kundi twumva ko nyine niba tumenyekanye turica ku bantu, ni nko kwica ku muntu. Ese avuze ati cyo koze wenda nabonye indirimbo ye inyuraho gukijyo zina subwa mbere ibyumvishe byabimutwaye iki? Njye ntago nahakana umuntu. Njye ushobora kumbaza uyu munsi ashobora gusohoka umuhanzi ariko ntihashyira icyumweru iryo zina ntarizi, nubwo yaba atamenyekanye.
iryo zina mbandisi ugiye ba interview ajya akora ndazireba rwose sembwe ngo sinzireba ndazireba umunyamakuru umwe wamubajije amubwira ko atakuzi amubwira ko atanabizi niba ukora umuziki amubwira ko atazi niba unaririmba ibyo bintu nk'umuhanzi mugenzi wawe yabikuvuzeho ubyakira gute icyo nzi cyo nubwo okay ndamuzi yakoze ikiganiro kuri Big Town kwa Bakti avuga ko umuhanzi Zuena atamuzi avuga ko ngo nkore cyane kugyanga menye ake icyo nzi cyo aranzi kuko hari Instagram yanjye bibye nigize no kumwandikira muri COVID ya mbere ndamubwira ni numvaga COVID ubundi kiza numvaga biramara ukwezi kumwe ewa no so kuryoshya koko amezi numvaga nibura amezi abiri bihagije ndumva muri yo COVID naramwandikiye kuri Instagram ndavuga ngiye nakunze ikintu kura amashusho wazanyemera tugakora indirimbo nuko sha nuko Instagram yanjye bayibye ngiye nigitwize kuvugana apana umunsi umwe Nungu nara mwandi chia kansu wiza kama goke na chivazo rike birangire jase tuzahuri. No, nese nigute wa umunu ya kwandi chia uka mwibajiriko. Ni chivazo? Jena unabihakana, ndamuzi, interview sakoze ndaizi, radio ya jie honda mbambizi. Ramu kulichira nabja hafi? Jena. Nese mbwa ngo sina ndamukurikirana kuko erega ari aha nayo guhiga amafaranga naye niho ndi kuyahiga tu. Njyange bikunde mugomba kumenyana. Ni hari ku ni tuzanahura reka. Hazajya gukora muri studio hari je nzamusanga cyangwa kansangayo. Hari je azajya mu gitaramo hazajya gupafunga muri arena duhurire yo so. Nese ni tura ntaga zamvugisha. Ni kibazo. Nese wemera ko ari umustari kukurusha? Eh? Wemera ko ari umustari kukurusha? Umustari kundusha. Asha ubuse buriya nyine wewe wemera kazwi kukurusha nge nago ngiye kwiyemera gaga ahageze ni heza ya hageze ni sawa nakomerezaho ndanabyishimiye kuba yaramaze kubona management igiye kumufasha ndanabyishimiye ngiye bura nago nawe njya mbabazwa ko umugenzi wanjye yateye imbere ntago bijya bimbabaza habe na gato n'abashuti banjye barabizi iyo yafite amafaranga akabameze neza biranshimisha rero kubanagaga mu muziki yateye imbere n'indirimbo ze abantu bakaba ari kuzimenya kajyana views nyinshi ntago nje byambabaza habe na gato ahubwo biranshimisha kugira ngo nyina zamuke nange mbone uko nzamu nange ngurega nkomeze byanga bikunda ntago abantu bakirira rimwe ntago bakirira umunsi umwe ntago rero bya ntago namuvuga nabi ngo bikinge ngo ntagandisha ubustari ameze neza muri iyi minsi na ubwo urumva icyo nshatse kuvuga muri make afite ubustari burenze ubwo mfite ya none so ubundi umuntu wanyuze mu nzira nk'izo wanyuzemo kugera kuri uyu munsi uwo uri wowe kuko umuntu hanze mugenzi wawe kuvuga ngo ntakoze ibyo byakubabaza nje ntago njya mbabazwa rero n'umuntu wamvuze mbere byajyaga bimbabaza kwa kundi kwa kundi iyo akuzura umwana w'impfubyi hari ibintu bagenda umvu undi mwana avuze kumva birakubabaje ako ibyo binaje gusanga ahubwo ari fake tu naje gusanga ari bya nakigenda yavuga ubu ngo umuntu yamvuga nabi yamvuga neza ngomba icyo ngomba kwitaho ni ibyo ndi gukora nago nyibabazwa nuko umuntu yamvuze ntago bibaho hanyuma umuhanzi mugenzi wawe yavuze ko atanakuza ariko kugeza ubu ngubu yamaze gusinya no muri lebo igiye kumufasha ku bijyanye na management n'umuziki we kandi wowe uracyari kwihigira ku giti cyawe ese wundi muri we wumva ufite inzozi z'uko ugiye kuzakora umuziki kugira ngo uwo muntu wavuze ko atakuza kumenye unamurengeho wumva uzabishobora gute igihe we yabonye management wowe utarayibona kandi n'ubusanzwe yari afite izina riri hejuru y'iryawe okay nge cyambere ndishimira kuba gaga yabonye management ikindi ntago bizambabaza mu kuzamuka kwe ahubwo bizanshimisha kuko nanjye nzaba ndi kubona inzira yanjye tu kandi ntago byanatuma nshika intege gukora ngomba gukora nanjye nkazamuka wenda nanjye ejo bundi nzabona management nawamenya ya iki kintu wasabaga kugeza ubu ngubu gaga se na icyo ngenda mwifuriza ibyiza tu ndamwifuriza gukomeza gukora ya nibyo tugaruke mu muziki ubundi nk'umuntu ukora umuziki byanze bikunze hari abantu bakwinspira mu muziki mu Rwanda muri iyi minsi ninde muhanzi uri kukwinspira uri kuguha courage ukabona ahantu kuri mirongo waba indirimbo yawe abantu hanze benshi ntibakunda kwiyumva waba wibereye home umeze neza ugaba wacuranga uturirimbo twukumva umeze neza cyane akenshi hano
Okay, hari giye mba ndikumva indirimbo mfite nko mu studio. Urabizi ko umuntu arakora ara recordinga gatana gasambo kugira ngo akomeze yumve indirimbo. Yeah. Akenshi nizo mba ndikumva cyangwa se nkanyura mu zo nakoze. Dimwe na rimwe nyine se umuhanzi nkunda kumva cyane muri minsi n'indera. King James uri indirimbo zenda zikunda byatari. Yeah. Ntabwo uri umwe mu bantu bari gukunda Bruce Melody muri iyi minsi? Bruce Melody nta muntu utamukunda. Njye nimukundira umurava afite. Niyo ndirimbo ye wakunze kurusha izindi? Indirimbo ye nakunze. Iz'ubu, iza kera zose, niyo ndirimbo ye wakunze? Bruce Melody buragutungura buri munsi. Indirimbo nakunze ni iyihera. Ako niya ashize imaze igihe. Yitwa gutera ko nyibagiwera nimba bayirimo ntujye nyinisha ye aya niyo ndirimbo ye wakunze. Niya ndirimbo ndayikunda byatari. Kugeza ubu ngubu ntabwo dufite abahanzi kazi bari gucurendinga ari benshi muri mu Rwanda. Nuhe muhanzi kazi ubona wakoze ibintu byiza mu Rwanda ku buryo wumva ko ugomba kuzagira ikirenge mu cye? Nta numwe ndi kuvuga ngo ntere mu kirenge cyafitiye uko yakoze akazi kiwe. Ndeyo nanjye mfite akandi kazi kanjye ngomba gukora kugira ngo nanjye nzamuke. Ujya kuza mu muziki ntawe akwinspire ukavuga uti reka njye mu muziki kubera kana? Hano mu Rwanda ntawe. Hanze ninde? Rero urangiye nikunda abantu bafite amafaranga. Okay, si ubwo ko abahanzi bahanurwa na mbanga banoresi simbanga bambari na simbanga rwose ndanabakunda pe. Ariko njyewe uramutse ufite amafaranga yehesha navuga hano se ko ngukunda tu. Kubera iki se ukunda amafaranga kurusha umuntu? Ukunda amafaranga. Ubwo se bivuze ko abahanzi kazi bo mu Rwanda bakennye? Turakennye. Ni ukuri ko Imana turakennye. Ni ukuri ko Imana turakennye. Niyagira umakanya abishyire muri comment. Ni izina ry'Imana abahanzi bo mu Rwanda turakennye. Abahanzi bo mu Rwanda bameze neza, bafite amazu, amamodoka, bafite amastudio. Amazu. Mbabarira. Ngo bafite amazu? Nanjye si iyo ntakuzana hano nkajya nko kundi mu nshuti ku bashuti banjye. Mfite abashuti banjye benshi bakodesha amazu ahenze. Iyo nkujyanayo si wari kubuzi ko mba mu nzu ihenze? Hano ariko ni fresh. Nese abantu ntibari kuhabona hanga nta nini nta kintu hatwaye? Ariko nyine hari ababa mu mazu ngo ya miliyoni ngo 500 ngo nzu ya 500 nayo nabamo. Kubera iki? Shawapi. Abanzi kazi yo mu Rwanda barakennye. Barakennye usanga udufaranga twose tutumarira ku nzu kandi bitari ngombwa. Bose barakodesha? Hafi ya bose. Icyo nzi cyo niba harimo abafite abahanzi gusa ariko nta abandi bantu mvuze. Icyo nzi cyo niba harimo abafite inzu ntago barenze bane. Sindi mu gihugu cyose? Mu gihugu cyose abahanzi bo mu Rwanda. Umuntu niba zifite. Abahungu barimo? None se ndabasize. Ariko angaya mahasa abahungu ntibarenga? Oya na. Buriya icyo nzi cyafite amazu ni bake. Abenshi baba babeshya. Usanga uvugisha ukuri uri umuhanzi. Ni se ko abenshi bazi baba bakodesheje amaparito maregari iyo bari kubamo kandi wakibera mu nzu nk'iya desa kandi nta kitwaye. Izo turuwasa ukazitsimba ahantu zikaza gukora ikindi kintu. Icyo nzi cyo abenshi nta mazu bafite baba babeshya. Baba babeshya njye nta nubwo nkunda umuntu ubeshya. Nari mfite nanjye bamanze kujya banshyiramo iyo mico. Abo twagiye duhura bakambwira ntukajye umunyamakuru uzani wawe. Ako muri iyi minsi nabitekereje ndavuga ntabwo nzongera gushya umuntu ahomba. Ni ikintu watwaye. Ariko twigarukire ku muziki wawe, niyo ntego ufite wo muziki? Intego mfite rero sha sinzi, hari ukuntu umuntu ageramo agacikamo intege. Ariko ibintu birimo kugenda neza. Lockdown igiye kuvamo umuntu ahita agira izindi imbaraga zo gukora tu. Kuko ubu ngo ntabwo nabona ukuntu njya gukora shoot. Ariko mfite intego. Njye ntabwo nta kintu na kimwe cyambuza gukora umuziki.
niyo target yanjye niyo muziki tu ubu nta kindi. Ese nyuma ya corona urizeza abakunzi b'umuziki nyarwanda by'umwihariko abantu bakunda bahanzi kazi wo mu Rwanda nyuma ya corona urizeza abantu kuzakora umuziki uhagije ubushimishije? Ese kuko tuzagaruka nta kibazo n'ubu ndagerageza nubwo habaye mu covid muri covid ndumva amaze gukoramo indirimbo nyinshi n'ama video nkane urumva ndimo kugerageza kandi ndacyakomeza kugerageza. Ibutsa abantu ubundi uburyo bashobora kubonamo indirimbo zawe wibutse ko twakwakiriye uri n'umuhanzi nta nubwo wari wabaririmbira ukaririmbo uheruka gusohora byibura kavuba bakibuka indirimbo merutse gusohora yitwa Sebo aya ndiyo nk'amasegonda 30. Urukundo rw'ababiri ni bo ukunda n'umwicisha imbeho biba bisaba ngo umwiteho umufate neza gumemo ya gume mu rukundo hanyuma uramari bo mu Rwanda batumva ko bakabaye bashora amafaranga yabo cyane cyane mu muziki niki kintu wasaba bakunze w'umuziki nyarwanda muri rusange? Icyo nzi cyo sha barabitinya ariko ni nabyo kubitinya ko mu Rwanda nta gahunda dufite. Icyo nzi cyo bamwe baraza kunyandikira mu kaye niza gusohoka baraza kunyandikira ariko hano turacyafite ikibazo gikomeye cyane. Umuntu urugero sinzi nimba abantu bazatuyobora nimba ndi umukobwa banza nzayoborwa n'undi mukobwa kuko iyo uyobowe n'umugabo usanga harimo ibibazo ngaho niba tutaryamanye ngaho nga eshumba kuko nige bigenda neza umuhanzi kazi witwa Clarisse uramuzi? Clarisse Clarisse wari manager we yateye iva mwambika impeta hari ikintu bitwaye wari manager we mbere yarafite ndese turareba ibigezweho. Okay, ubu bigezweho ni sawa. Uriya yari umusore yamutereye ivi, rukundo nyine yamukunze ararugaragaje. Ese ubwo ibintu nk'ibyo umuntu akumana jinze akakubwira ngo reka dukundane, wahita wumva ko agiye kujya kureka cyane kandi ubona abandi biri gucamo? Nge rero wapi? Ubundi njyewe sinzi pe, ribanza sinzi uko nabivuga ariko kujya mu rukundo n'umuntu mukorana ntago babyoroshye. Banze ni mpamvu ntinda kubona kubona management kubera ko nashuti banjye bazi ko nuza karakteri zanjye barazizi bazi ibintu nanga bazi n'ibintu nkunda kandi byanga bikunda ujya kubona management umuntu ushaka burya kukugeraho abanza kugenda cya kubashuti bawe akakwinjirira akamenya uko umeze gutyo. Rero manza ari mpamvu ntabona management kuko ndagoranye. Njye nkunda ariko ibintu nkunda ntabwo ari bibi kuko ari nyine ubwo buri muntu yanga hari igihe umuntu yanga ikintu yarigize guhura nacyo. Buriya nta muntu ugitinya ishyamba atazi. Rero njye icyo bari buriye bivuze ko nawe byakubayeho rero mva byihorere katubyihorere ibyo ariko njye ukuntu nteye ndumuntu umvikana pe ariko iyo umuntu mukoranya akazi akakuzana mu bindi bintu aba ari kukubangamira aba ari no kukuzirika cyane ko yo nkundanye n'umuntu mba nshaka akanyitaho shasi nk'uburi kuvuga ngo ngumaze iminsi itatu utanyandikira ngo utampamagara mba numva bimbangamiye. Rero dukorana kubera uryo mfuha mba numva ari ikibazo urumva ubaye bosi wanjye ubaye bosi wanjye uraba umustari yego uranereta noneho ugize umwaku ngo turaryamanye uba wikururiye ishyano rero kuri njyewe ikiza. Okay, wankunda ariko hari ahantu nituhagere kuko turamutse tuhageze biba ari bibi ndafuha bikabije pe bikabije bimwe bibi n'akazi gahita gapfa. Ufite umukunzi? Ubu nta mukunzi mfite. Nangiye kubaza niba atagufuhira yabonye uri muri shooting ya video. Nawe mfite. Uramuteganya ryari? Muri iminsi ntago mbirimo ibintu nk'ibyo ntago mbirimo. Utegereje ufite amafaranga? Nagahanga oya
aho nkunda amafaranga haratandukanye ku mukunzi wanje nakunda nk'abantu yambere umugabo tukabana ibihe byose nago mutekereza amafaranga amafaranga nayo muri business amafaranga nayo muri business kandi urumva naye ntago yabara yanjye mbere ko dusoza ikiganiro ibutsa abantu bashobora kubona hehe ibikorwa byawe umuntu ugushaka yakubona gute wankurikirana kuri social medias nkoresha YouTube Zuena Rwanda Instagram Zuena Rwanda Twitter nkoresha Zuena Facebook nkoresha Zuena Niyomfura hanyuma ubwo ngubwo twitege iki muri uyu mwaka turimo turangiza ikiganiro ikintu ugiye kumbwira nzagaruka nkikwibutsa uyu mwaka rero uyu mwaka ndimo gukora album ngiye gusohora album bigenze neza mu kwa 11 narokinga album kuri album maze gusohora indirimbo ebyiri imwe yitwa Bestie indi yitwa Sebo ya invitation yo gusohora yo kuronchinga neza yuko nzayo ewana nibigenda neza nzagwa invitation ya tugushimire ko wemere kugana n'inyarwanda TV urakoze cyane ya nshuti bavandimwe rero twari turi kuganira n'umwe mu bahanzi kazi ngira ngo mwamubonyeho wamusanga naho byinshi yatubwiyeho byinshi twaganiriye nawe ntagari ubu gusa tuzongera tunaganire nawe byinshi kandi tunamubwira ngo courage ingi yari inyarwanda TV ngenere Patrick bihande kamera ariho Frank bye bye